Wandekuye. Anje we. Wandekuye burari. Waretse amahane. Waretse amahane. Waretse. Ariko uticumura. Ntabwo ushaka kubaho wowe ubwawe, nta nubwo wikunda. Ushaka gusazira gereza wishe umuntu. Ani haguruka aho ngaho. Anje watujije. Watujije wagabanyije amahane. Wangegera we, wowe utinyuka ushaka kunteranya na data kugira ngo ankubite. Wandekuye. Mbabarira, mbabarira. Ndikuragira. Mbabarira rekera wanjye. Mbabarira. Mbabarira uhagarike ibi bintu. Urusi data yankubise. Uzarwishyurira imyaka yawe yose. Njye ndashaka gusohoka muri uru rugo. Naho nzaza. Ndayigutwikiraho. Abi ndekura. Ndekuragira. Mbabarira ndakwinginze. Ndekura nyine. Ahubwo wandekuye wowe. Mbabarira bwa rimwe basi utuze. Tuza tuvugane. Byagenze gute kugira ngo papa mukubite? Nyine ukuntu byagenze. Wambabarira ibibazo byawe ukabigabanya. Anivayo hano. Byagenze gute kugira ngo papa akubite Anje? Erega ngiye ibintu nta nibyo nzi. Nta nubwo nari nzi ko Nabyo ntabwo ari wowe wanteranya. Wambabarira. Umva ukuntu katangiye kukureshya. Ntabwo ari wowe wagiye kunteranya kuri papa. Byagenze gute se? Nabikubwira iyo bitch. Njyewe ntabwo nari nzi ko Anje baramukubise. Arambwiye tuve mu nzu ngo aricyo ashaka kumbwira. Tuza gake gake hano mbona arambiriye ari kumbwira ngo papa ngo yamukubise nk'iki. Nta nubwo nari mbizi ko yamukubise pe. Anje, ubu koko ibi bintu kandi njye ubibonye yaba ari papa ubibonye. Umukubitira umugore byari kugenda gute? Ubu ntiwari kuhita urusohoka mu rugo. Waretse nkamwica noneho akabibonera. Basi uzamwice nabi. Ese niki kintu nagukora gituma unyeranya kuri data? Reka nkubwire. Emi wandekuye ariko. Nkakwiyereka kuntu nkwica. Ceceka mwihorere. Basi mbabarira. Izi ntambara zanyu sinzi ukuntu zizarangira. Ariko data aramutse amenye ibi bintu. Reka nkubwire. Nawe ubyumve ubishyire mu mutwe wawe ubishyiremo. Ntabwo iyi ntambara izigera irangira mu gihe ukiri muri uru rugo. Nudasohoka uri umupfu, njyewe nzasohokamo. N'uwo se ubivuga nabimubwiye. Niba adasohora umurambo wawe, bazasohora uwanjye.